yewe, dore umujyi Kigali. Aha, niba ushaka icyo kurya mu gihe ugeze mu mujyi wa Kigali, nta handi wabisanga uretse ku Bufasha TV Restaurant. Ndebera nawe, iyi bayita shawarma, chicken shawarma, mu buryo bugezweho, tandukana bya bindi biba bikomeye wagira ngo ni igikuba cy'inka. Papa, welcome. If you are anywhere, I can send to you your order. Good price. I'm here to give you good price. I'm here to give you good service. Papa, don't worry about this. Food is so nice, it's so delicious. Oh, ngo Arisen arateka. Reka da, nawe minsi azaza kwigira ahangaha. Ngaho ndorera. Uyu ni umuceri mwiza utetse neza. Ibi byo noneho sasa babyita pasta. Iyo umaze kurya rero urenzaho bara cyangwa se date, kuko ifasha umubiri wawe gutuma igogora rigenda neza. Hanyuma y'ibyo rero inkoko ntabwo zirangira buriya kuriya, tubaha n'icyo bita crispy. Ushaka warisha umugati, ngaho nawe ndera umugati kuri moto.